nabwo abantu bazirazirita ariko ari na Luvumbu ukomeje kuvugwa urumva ngo ese ngazakina ngo derbi cyangwa azayikina icyo niki abantu bashaka gusa kumenya Luvumbu kandi amakuru yafite reka ngo hosting kuri icyo kintu bere kuma mugiye guhitamo jya wenda kubya Luvumbu ariko atazakina banze Matiri chote zovu mbere tinsa hatu kambere muri sezon. Ya mbere. Kuko bishaka kurangira mutavuze kwa tinsa hatu kambere muri sezon. Bagatwara n'icyo. Ibitego bibiri bishaka kuba ikiza cya sezon. Hajya gutangira guhemba umukinnyi zi. Biri like iri kwashaka kuba umukinnyi mu kwezi wa mbere nanone. Abantu bamaze iminsi bakurikira ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport ifite elema ebyiri. Pio ikomeye. Pio y'umuntu bita Luvumbu. N'umuntu bita Joakimogela. Abo ni abantu babiri bo umwe arabura ikipe igasufura n'amajyaruwa n'amajyaruwa muri defending mu gufasha ikipe nyine kugira ngo itinjire inzu bitego ariko abo babiri twari tuvuze ni abatuma ikipe ibona ibitego Ogela arabura ukabona ko ikipe yari kinibura Luvumbu arabura ukabona ko ikipe yari kinibura kiriya gitego mwibuke neza ko match ya Musanze urayibuka match ya Rayon Sport na Musanze uri bakugitaho nkakira yagiye kugitsinda muzaba agakora save yari kwirutaho muri metro 33 ni nukes ni nuclear strike yego muzama musanze ari naze umupira ukura bari cyangwa ukakiriya nawe nabwo wabonaga ko ibi byo kugerageza amashoti kure kugira ngo ashake insinzi ari ibintu bikomeye akora kandi kenshi Luvumbu rero twavuga ko rwose kude chapeau kuri Luvumbu no ku ikipe ya Rayon Sport muri rusange kuko ikipe yari imaze gutsindwa na Musanze ngira ngo mwarabonye ko abafana bari bacye ku kibuga abafana bacitse intege bari bara ikipe barazamuye amaboko barayitereranye ariko ngiye navuze ko abafana banze baboye ikosi ya match bakakuza kugira ngo bashobora kuzabyicuza kubera ko birabitego bazayo na he performance ya mbere nziza yari muri sezon ntibigeze bayireba nibitego byiza byari muri sezon ntibigeze babireba ibyo uvuga nibyo umuntu utarabonye igitego cya gatatu Luvumbu umupira yarateye uragenda ukubita poto yo hejuru widunze sho eshatu mu izamu ishuje eshatu mu numvise oyita mu nkanka ari ni mu nkanka ko abafana bakaba bari kumwe nayo umufana nyawe n'ubinyuma ya ekipe ubiheza no muri bibi ubundi kintu ukundi umuntu ukunda mubana mu bihe bibi no mu bisi ibi bintu ataka tubisaranganye rero mostinga kuri Luvumbu ese azakina derby ntazayikina yego ndagwa hostinze reka nakire Luvuyanga nyuma y'uko abantu bameze babonye amakuru avuga ko imikino y'ibirarane yasunitswe yigijwe nyuma kubera ko ngo amakipe agomba kwitegura El Clasico yo mu Rwanda izaba ku cyumweru amakuru menshi cyane abareyo barimo baravuga bati byakozwe kugira ngo Luvumbu wacu atazakina ati ni nanakagambane bo barabona nkaho ari nkagambane bagiriwe ahubwo nese kwa amakipe yabisabye Nese Ferguson yifashe igihe mu Rwanda. Ashobora kuba ari ekipe imwe yabisabye ariko ni icyemezo kigayitse kuri Federation. Icyo turaje tukigereho ariko twadatu duhere kuri Luvumbu. Luvumbu afite amakarita kuba azamubuza gukina Clasico. Ku isaha y'isaha 3:20 nibwo navugishije mujyanama Federe z'ijoro. Mujyanama Federe n'itimu manager w'ikipe ya Rayon Sport nibyo ngibyo kumenya umukinnyi niba agomba gusiba cyangwa atagomba gusiba biri mu nshingano ze. Mujyanama namubwiye bite sawa ati ninde nitwa Luvuyanga Ritadi Coporo nkora radio Rwanda nta kindi kintu yansubije ese mbaza ngo ubu nawe ugiye kumbaza ibya Luvumbu icyo kintu yese mbwiye ndavuga nti ahubwo mpigisubizo kuko ikibazo cyo ntabwo ubwo ndabyarangiza sindi bugisubire mu pe mpigisubizo arambwira ngo Luvumbu yabonye ikarita y'umuhondo ubwo bakinaga n'ikipe ya Marine
kubera kutishimira ibyemezo by'abasifuzi Luvumbu yari ramanse avugana n'abasifuzi umusifuza mu hezekete y'umutuku iri direct yego iyo bagwe ikete mu tukiri direct barabagwe n'umuhondo imuntu ntikurwaho ibarwe nyine nkaho wayibonye igumaho umuhondo gumaho yes namakosa bera batandukanye namakosa bera batandukanye umutuku ugasibwa ya jono kayambuka nayo yikomezanye hanyuma ikete ku mukino wawe no kipa musanze nta kete umuntu ugeza abona ntayo indi karita yayibonye ejo bundi kuri sunrise arangati Luvumbu ubutuvugana twakina ikirarane tutagikina afite amakarita abiri y'umuhondo abiri y'umuhondo ubwo haje ikirarane dushobora gufata umwanzuro tukamusibya kugira ngo batamuhiga ya gato ariko ntikidahari kuraperi arahari abareyo mushyira umutima hamwe hose ibintu bigira neza twagiye ku cyemezo cyo kudakina imikino y'ibirarane reka mabwire mwabantu nge ndakoresha amasegonda make kubera ko ndabona urese arashaka kugira umunota umwe nanjye n'umunota umwe kandi ndakoresha amagambo akakaye ntago ari amagambo akakaye gusa ahubwo yagakwiriye kuba akakaye cyane niba turi ku kinyejana cya 2021 ukaba uzi neza ko uri mu buyobozi bw'umupira ugamije fair competition ukaba uzi ko ugamije ko amakipe atanga umusaruro azakura imbere mu gihugu akaba ariyo azaserukana ku bantu mpuzamahanga ukaba utekereza ko ikipe kugira ngo zitegure Clasico Asia icyumweru nagira ngo mbwire kuri imungu y'umupira cyane kubera iki ko utana uri mahanga umupira is about practice the more ukora practice nyinshi performing neza the more ukora amakosa menshi the more uyigiramo kuwa gatatu ejo kuwa kabiri Real Madrid izakina na Braga kuwa gatatu Barcelona izakina na Shakhtar Donetsk muri kimwe Arsenal izajya kwa Sevilla Arsenal izakina na Sevilla muri weekend kuwa gatandatu saa 10:15 hazaba El Clasico iruta izindi zose ku isi Barcelona na Real Madrid ntabwo ari buruhuke muri iki kimwe Real Madrid ntabwo yaruhutse Barcelona iri buruhuke Real izakina ejo Barcelona izakina kuwa gatatu uwazanye amategeko y'umupira tugenderaho ku isi ifabe y'amategeko bavugaga ni 17 Eric Mukanya asobanuraga yashyizeho byibuza amasaha 48 hagati y'umukino n'undi ntago ari uko umuntu wakoze uwo mupira atarazi icyo bivuze ku ruhu u Rwanda ntabwo ari exception ku mupira reka rero mabwire ingaruka zo gusunika imikino y'ikirara y'ibirarane ikintu bigiye kuzana amasegonda 30 hagiye kujyamo niho hagiye kuvuka amatiku iyo abantu badakora nibwo batekereza ibibi yego nibwo hagiye kujya amatiku ejo bundi muzajya ku Clasico izajya kuba babanze bavuze induru ngo aba basifuzi ni gute mwari bo mwatoranyije kuki aba basifuzi ari bo baje ubwo naba basifuzi bashyizweho ni ikipe izo shushushushu ziba mu bantu batarimo baragira gute batarimo barakora n'abakire barabivuga niba ukorera amafaranga ukaba udafite umwanya wo kuyaryaho no kuruhuka it is worthless rero iyo abantu batarimo barakora nabwo it is pointless ntacyo bimaze niho havuka ibibazo by'amatiku nibwo amakipe amwe namwe ajya kumva ngo hari abantu barimo baratwinjira bagiye kugura abakinnyi nibwo reka manze ngo baze ubundi uwakugira umutoza wa ekipe akaguha icyumweru cyose ngo utegure Clasico bazaba bakora imyitozo n'umukino wa penalty bakora analyse ya video nyuma yo gukora analyse ya video umutoza azaba akoresha iki muri iki cyumweru Lorenzo mbere yuko umwunganira kwizigira hari umuntu unyandikiye gana bamuri umupira avuga ati ariko se ko musa nkaho mu critical Ferwafa ubundi yigeze isohora fixtures zizo birarane amakuru arahari none se Ferwafa nido amakuru ubundi gerageje ikintu cya mbere cyanshyizemo Ferwafa itaramenyesha fixtures zo mu cyumweru ntabwo zishoboka oya jeba akantu katumye nanatekereza cyane match ya Police imaze kurangira na Kiyovu Mashami yaravuze ngo match ya Rayon Sport ntayo tuzi vuga ni kandi ikirane cyagombaga kuza hagati mbere yuko bakina twese bagishyira kwa gatanu ntabwo bishoboka niba batarakimenye umunsi ntabwo bishoboka icyo navugaga urumva mwina bikabiriza cyane ngo ni Clasico APR ni ya kabiri ku rutonde rwa shampiyona
tamunta 17 Rayon Sport ni ya gatatu ifite amunta 12 urumva Rayon Sport iramutsinze APR yajya amunta 15 kiyayicaho yanayifata na makipe navuga ko yose rero bamva APR na itari ya mbere na makipe ataratangiye season neza ni sezo igitangira makinyi baracyafite fresh legs baracyafite amaguru navuga yo kwiruka yo gukina nta anje ya hatari iri mu ngwi natsinduye arahita muca sibyo sezo atangiye mu kwezi kwa munane hagati turi mu kwezi kwa 10 nta mpamvu nimwe abantu bicaye bagatekereza ngo reka twihe iminsi rwe gutegura imaci mwigaye pe abanyarwanda bagiye kumara icyumweru batayeho umupira iminsi irindwi nta kintu cyabaye kidasanzwe international break irahari imbere mu kwezi gutaha kwa 11 international break ibyumweru bitatu abantu bari umupira none mbere yuko tuyinjiramo uhaye abantu icyumweru cyose like urimo urakora makuti nta mpamvu nimwe yatuma guhinda ikintu imikino ibiri ariko ninde wabisabye kuko nk'ubu president wa PL chairman aratwandikiye ati twebwe ntabwo twe dusaba ko match yakurwa nta wabisabye ntihaze kugira n'urujijo ruza mu bantu ntabwo twe dusaba ko match yakurwa nibi hari twayikina kuko dufite squad yakina match ebyiri mu minsi iri ngayo ngo President, uranadukurikiye ubundi wazatwere exclusive interview. Iyi deribi tuzayinjiramo ku munsi w'ejo kuko n'ubu ngubu Ferwafa ntabwo izeho deribi izabera. Yes. Kuko ntirasubiza. Bandikiye umujyi wa Kigali ntabwo urasubiza. Ntabwo urasubiza. Deribi ntabwo bizwi ko izabera. Ikintu kimbabaje ni ukuntu dusohotse tutagiye iburasirazuba gato gusa. Kwa Sunrise. Sunrise ni ya nyuma ku rutonde rwa shampiyona yatsinzwe imikino myinshi itsindwa n'amakipe bari ku rwego rumwe Sunrise iri gukina nabi igifite forteresse ntigifite igorogoti idatsindirwa ikinira mu rugo Sunrise yakiniye imikino itatu itsinda nibi ifite kubera ko nta mwagitinyitse subwo amahe ngo dusegonde 10 reka nduguhe Sunrise iri mu bihe bikomeye cyane abantu bose bazi ba Sunrise kimwe mu gihe ejo muzagaruka abayobozi ba Sunrise bicara afata icyemezo yagize ati ngo nitwa ngo yaravuze ngo sinzi nimba Sunrise yabaye APRFC umutoza APRFC wa mutega Rayon Sport ngo cyangwa wa Rayon Sport kamtega APRFC ngariko ntatekereza uburyo ikipe ya Sunrise wayitega ikipe ya Rayon Sport wabumara iki muri championnat cyo cyambere Ejo ntabwo nzakora umunsi mwiza kuri mwese